twanciye imana Imran ufasha wanjye ni mukamisha asna eh no munsi imboneka rimwe no munsi ibyishimo ndanezerewe muri nge nibyo byishimo bigikomeze no munezero no kubona uwo nasabye nkahabwa mubona imbere yanjye akeye ameze neza Wonishimi Imana Amlan nyuma y'imyiteguro ye aho yatubwiraga ko ibyishimo ari byinshi kuri uyu munsi w'amateka kuri we atewe ishema no kwibanira n'uwo yakunze ariwe Asna Mukamisha. Ushize twarebye ku muhango wo gusaba no gukwa Asna Mukamisha wagenze byari birori byiza cyane byateguwe neza kandi abantu bose ubona ko ku maso yabo bari bishimye aho bagiye banaduha n'ubutumwa bugiye butandukanye bifuriza Asna na Imran ishya n'ihirwe mu rugendo rushya batangiye abageni nabo ibyishimo byari byinshi kuri uyu munsi ndetse aha ntitwabura no kuvuga ko bari bambaye neza cyane buri umwe ubona ko yafashe umwanya uhagije wo kugira ngo atekereze kuri uyu munsi mu buryo bwihariye ibyiza nk'uko twabibabwiye biracyakomeza ikiganiro n'icyukwe ngende Liliane umutoni wase Imyiteguro ya Mlan n'abari we bamugaragiye kuri uyu munsi w'ubukwe bwe na Asna Mukamisha berekeje iwabo Asna aho bagiye kumufata maze umunsi w'ibyishimo bakawukomeza bajya gufata amafoto y'urwibutso hamwe n'inshuti n'imiryango yabo Ibyo kwigira nyoni nyinshi nkemera kwirwanira nabisize inyuma kwibasirwa n'agahinda kubikirwa n'ubuzima nabyeretse irembo Abavandimwe b'uyu muryango wavutse uyu munsi bafite ibyishimo byinshi kuri uyu munsi kubera intambwe ikomeye Asna na Amlan bateye yo kurushinga ubu aba bombi babaye umuntu umwe ikiza kurushaho bakaba bagiye kwibanira akaramata nitwa Chance ndi umushuti wa Asna nitwa Jolie ndi umushuti wa Asna nitwa Charlotte ndi umushuti wa Asna nitwa Sandra ndi umushuti wa Asna nanjye nitwa Mamishu ndi umushuti wa Asna nanjye mukorera make up nitwa Daniela ndi umushuti wa Asna Kevin ndi umushuti wa Asna Asna ni umwana mwiza cyane arasabana n'abantu bose nicyo muzi nk'uko abivuze ni umwana mwiza ari sociable akunda abantu kwa Asna tumukije urugo rwiza inshuti ziwe azabyara yungu na konga
tuzabyara heke tumufurije ibyiza byose Asna ndamwifuriza ibyishimo ibi ndabizi ko ari ibintu yari ategereje gusa abigezeho mwifurije kuzagira urugo rwiza n'iterambere mu rugo rwawe na Imana mwifurije kuzagira ibyishimo kutazababara mu rugo rwe na Imran kuzabana karamaro bazahe baronke ibyo bashaka byose kuko barishimye barakundana n'abantu tuzi igihe kirekire bakundana n'igihe kirekire ni ibi twadutegereje kubona ibyishimo nk'ibingibi kuba bagiye kubana mbifurije urugo rwiza nanjye mwifurije urugo rwiza bizabyare nk'uko nanjye Asna mwifurije urugo ruhire bazahorane ibyishimo nk'uko babisanganywe bazabyare nk'uko nanjye mwifurije urugo ruhire urugo rwabo ruzaba urugo rw'umugisha bazabyare kandi bazahorane amata ku ruhimbi kiruta byose imana ijye ibagenderera urakoze njyewe banyita Onette ndi umukuze wa Asna nitwa Nkurunziza Osman ni musaza wa Asna nitwa Rukebesha Osa ndi musaza wa Asna nitwa Higiro Ivan ndi mubyara urukundo rwa Asna na Imran rumaze igihe kinini cyane ku buryo irenga imyaka itanu urebye kuko batangiye kera kuvuga ngo this event byari ibintu byo kuba twahinze ibanga ku rukundo rwa Asna ni ibintu bimaze igihe kandi batigeze bahisha n'uwo ari we wese nitwa Rutaganira Yusuf nkaba ndi umubyeyi w'umugeni Mukamisha Asna uyu munsi rero ni umunsi w'ibyishimo ni umunsi imiryango y'impande zombi yahuye ni ibintu by'agaciro tukaba twabyishimiye nitwa Murekatete Christina umunsi ndashima Imana yo mu ijuru kubw'imirimo n'ibitangaza ikora nabonye ukuboko kwayo ku isi uyu munsi Imana yangiriye neza yamaye gushyingira umwana wanjye n'inkoramutima yanjye n'inshuti yanjye umwana wanjye wa gatatu ndamukunda cyane ari uko ari inshingano z'Imana namutanze kugira ngo nawe agende yororoke nk'uko nanjye nororotse umunezero mu mutima wanjye cyane ntacyo nabona mvuga kirenze gushima Imana iyo yangiriye neza igahagarika imvura igatanga umucyo ikampa umukwe mwiza arishimiye tumaranye igihe kirekire mubona numva ndamwishimiye nabyakiriye neza bitewe n'uburyo nari mbazi nabyakiriye neza urabona aya Imran ni umugire bwa mbere nabanje kubona ari umukinnyi mbona ko ari babandi babeshya ariko imyaka isamuha ine irarenga ni ibyishimo nita Kasim Kiza nkaba ndi Paro Imran nita Kamanyana Osna nkaba ndi Mahana wa Asna twarabyishimiye Imran ndamuzi cyane twariranywe ni mubona wanjye ndi inshuti y'abakuru be kandi ni umwana unyiyumvamo cyane ko ambonamo nka mukuru akenshi no mu kazi akora ndi umujyanama we ngomba ko itanungwe kuba ndi parewe kuko amaye n'izindi nshingano zo kuba umujyanama we mu rugo rwe njye nitwa Ruhandira Yusuf ni umwana wanjye bwite nshimiye Imana Imurana njyewe nitwa Mukamusoni Halima twaje mu bukwe bw'umwana wacu nshimiye Imana Imurana kuri njye nabanje kwizita kubera ko nabonaga ko hari igihe kitaragera ariko mbonye akomeza kwisista ndabyemera ni bimwe mu bintu byanteye kubona ko bishimishije cyane Imran kuva akiri umwana muzi umuntu wakundaga umupira w'amaguru cyane ku buryo dutuye ahantu kuri stade regionali buri gihe
niyo babaga batagiye ku ishuri babaga bari hariya kuri tapis rouge bakina umupira. Ibintu by'umupira bitangiye akiri umwana bikaba byaranshimishije cyane kubona byaramubereye byiza kugeza kuri uyu munsi wa none. Twarishimye cyane kuko Celestin nasanze ari umuryango mwiza ndetse kuko njye nakoraga ibintu bya transport njya muri Tanzania n'abantu batwakiraga cyane bakundaga abantu cyane b'Abanyarwanda bacumbikira umuntu uri mu mahanga kugira ngo akwakire nawe nta kuntu yifite byatumye nishima mbonye yahisemo kujya gushaka umugeni mu muryango. Buriya ni ibintu bigoye cyane kuva iwanyu ukajya iw'abandi niko umuririmbyi ajya aririmba ngo ni agahinda ariko kuko Imana yabigennye igatanga urukundo yakundanye na Imran arabitumenyesha abibwira ababyeyi be abibwira ababyeyi Imran abibwira ababyeyi be Asna nawe arabitubwira kugeza ubwo Asna twereka Imran turamwishimira turabashyigikira turabifuriza umugisha no kubaka urugo rugakomera bakazabyara nabo bakazereka abandi ibirori icyo umuntu yifuriza umwana nta kindi. Ijambo rya mbere nabwira Asna ni uko tunejejwe n'uko icyo yashakaga guharanira ko akigezeho kandi akaba agisoje neza kandi akagisoza nk'umuntu w'imfura akaba intwari kandi akaba duhesheje ishema nk'umuryango. Asna ndamwifuriza amahoro y'Imana na Imran bizahirwe mu buzima bwa buri munsi kuko yego agiye kugira urugo rwe Imana izakomeza ibahe na kandi natwe tuzakomeza tubane nawe nk'ibisanzwe nta cyahindutse. Ikintu namubwira nk'umwana wanjye namwifuriza kujya yubaha umugore we bagashyira hamwe bakumvikana Imana ikabafasha bakabyara abahungu n'abakobwa bakazagera mu myaka tugezemo natwe Imana ikazabafasha bakazasazana. Ndabifuriza urugo rwiza bazabyare bororoke abahungu n'abakobwa kandi ndabakunda cyane kandi tubifuriza ko Imana yakomeza kubaba hafi. Sinabifuriza bagira urugo rwiza urugo rutinya Imana kandi Imana izaba urubyaro kandi bazoroherane mu rugo rwabo nize ko uko mbazi ko n'ukuntu bakundana bizaba byiza cyane. Ikintu nshaka kumubwira ni biragoye kenshi na kenshi kubona abantu mwakuranye barimo baragenda bagucika so kuvuga ko ari aho bagiye tutazongera kubonana ariko ntabwo biba bikimeze kimwe ariko felicitations kabisa. Kwitura birabije kubona uburyo yakwitura bamufashije ariko igihe nizeye ko namufomye cyane bihagije azi abatumye agera muri kiriya cyiciro kuko ndi bunabivugira icyo mbivugaho d'après tugeze mu bukwe cyane cyane global gushingiye ku buyobozi bw'igihugu cyacu. Ndamwifuriza urugendo rwiza kuko byatangiriyeho byo ni byiza ariko igihe dushyigaje kijya imbere nkamwifuriza amahoro gusaba Imana kugira ngo bizamufashe. Imran na Asna babaye abantu badahubuka kandi ntibumva amagambo barirebeje bagize rero ubwitonzi n'ubushishozi kandi baba abana bisanga mu babyeyi bakabagisha inama. Nabifurizaga yuko bazagoma gutyo kugira ngo urugo rwabo ruzakomeze gukomerezwa amaboko y'Imana. Imana niyo yubakira abantu. Abantu muri iki gihe cya none barubaka bagacya bagasenya. Ndabifuriza urugo rurambye bakazasazana nk'uko dusazanye na se n'umusaza rutaganira Yusufu. Imana yo mu ijuru izabaha urugo rwiza nicyo mbasabira amahoro n'umugisha w'Imana bizabasakare.
Ibirori bikomereje aho Asna na Amran bateguye kutwakirira kuri uyu munsi. Udushya two ni twinshi muri buno bukwe, reka nkureke wirebere uko naha byagenze. I'm not a pretender. No. I found my defender. Every day is my birthday. He be like, hora hora mama. Hora hora mama. Uko byagenda kose. Nobody, nobody like you. Ibyishimo, ibyishimo nibihenda, eh. Yeah, yeah, yeah. I will hold it down. You better, better treat me right. Yeah, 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 yeah. Uko byagenda kose. Wampanuriye kugukunda n'umutima wanjye waguciye iryera kuva ubwo mbuza amahwemo uti nuriya nuriya nta wundi ukwiye kuza bwira ya magambo uti ni wowe kara ko mu mara yanjye ni wowe kagufa kumu magufa yanjye ni wowe kara kumu mara yanjye ni wowe kagufa kumu magufa yanjye ni wowe ni wowe
ni wowe, ni wowe. Ubanza kuko ari rukundo waganirije umutima wanjye, kuko kuva twahura na nari mwenda igera numva nzarambirwa. Buri munsi njye ngukunda ahari ubwa mbere nkubonye, buri segonda buri munota ngukunda nkutazongera kukubona. Ni wowe kara ko mu mara yanjye, ni wowe kagufa ko mu magufa yanjye, ni wowe kara ko mu mara yanjye, ni wowe kagufa ko mu magufa yanjye, ni wowe. Mfita amagambo yabivuga uko mbitekereza, uri inzozi zanjye za kumanywa, ese mbyite paradiso, singitandukanye umunsi nijoro, kuko nibanira n'akazuba, iminsi yanjye ihora ari Sunday, 'cause of your love my baby. Nami nakupenda, morning to night, my desire, my reason to live, darling, you. I have a malaika. Mgoro wanji,
Yes, mbwa wanjye. Imran amproposa no munsi numushije byarantunguye cyane. Biranashimisha. Nyine byarandenze muri make. Oya, iyo umuntu uzi ko agira ibyiza gusa witegura ibyiza birenzeho. Nari mbizi ko abaza gusa neza nuko mbona yabaye mwiza kurusha indi minsi yose. Ikintu nabwira Imran kuri uyu munsi namubwira ko mukunda kandi nzamubera umugore mwiza. Abashiki bazaba baza batugana no kubakira neza tubishimiye kuko urugo rugendwa na mugisha. Ese mbwira ucyo ubikunda ko njye mba numva nakuririmba bugacya nkivuga imitoma yo mu nzozi zanjye uhoramo niyongeze ngo mange ni wowe unzamo wowe. Nakupenda morning to night my desire my reason to live darling. Wow, Asna Mukamisha nkuko izina ryawe ribivuga uragahuza amata ku ruhimbi kandi ibyo usezeranije umugabo wawe ala azabigufashemo kugira ngo umugabo wawe azabe umugabo uhiriwe. Natwe tubifurije ishya n'ihirwe mu rugendo rushya mutangiye muzarwubake neza. Aha niho dusubikiye ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nizera ko mwanogewe kandi mwashimishijwe n'uburyo kino kiganiro cyari giteguwemo. Mbifurije gukomeza kunogerwa n'ibiganiro bitandukanye Royo TV ikomeje kugenda ibagezaho. Nge nari Liliane Mutoni Wase. Nawe umutima wanjye urawufite baby.